RUSARO nitwa NDYAMA nzindutse Sipiriyani abenshi mwaramenye ariko ubuzima bwanjye bukomeje kumbera ingorabahizi sinzi nimba nababera ikibazo cyangwa ngomba kubabera igisubizo kurikira iki gice Kesho ni siku ya matola. Mama yangu lazima ule mama wangu ashinde. Agomba gutsinda mama wangu. Juu. Ahubwo kama mimi malewa wanze chakula yangu. Sawa. Wacha nimtafutie nyimba reka mushakira kari mwanza muri imbere. Ku munsi wa matora tumaje no gutsinda na mbere yaho abatora nyimba cangu cyamate mulale. Bagira mulale. Wani nyimbo kimbo ya nani Kiswahili na Lingala. Jina yake nani kumbe Mama Betty. Mary Betty. Mama Betty mushindi wa leo. Mama Betty mushindi wa leo. Lazima ushinde. Wote beta maboko. Bazamura maboko gutya. None njya muri bushe sasa. Kuri bushe. Hare none amajwi azazira. Taimba bushe. Mama Betty adikali boso beta maboko. Mama Betty kili wanzenze beta maboko. None ngajya Mama Betty beta maboko kili wanze malada wallahi atashinda lazima. Mama tunafika sasa. Waja undabonekero wake. Salama mama. Karibuni. Usimwange chakula. Pilau. Sini pilau kila siku. Mimi ni pilau. Mimi nakula pilau. Ndio maana tumbo wangu inakuwa saa kabati. Haki ya msasa mama yangu. Utashinda. None himbye ndi mwanza tuzarimbira hali ya kubaturage. Murari. Sinojo ukienda kumstari hivi wewe. Mimi njo mitafata nyuma yako hapa nyuma. Sasa ndi kumurongo nyine baba toje bazataka kubagira gute bagi nyuma. Mbaoneshe nyimbo yako sasa. Barimba twumve ha. Mama Betty mushindi wa leo. Mama Betty mushindi wa leo. Beta maboko mushindi wa leo. Sasa nikingia kubushe. Kumanuka hasi. Ya bigori byose byamabona byamamanuza. Sasa remba mwe sibyo ubu tugiye kugenda karite yose ahantu hose tugenda tuzunguruka tuvuga ngo NDYAMA wacu tuzamutora ijana ku ijana inde NDYAMA wacu tuzamutora ijana ku ijana inde NDYAMA wacu tuzamutora ijana ku ijana inde Hore mwese uko muri ahanga ejo mugomba kuza mu matora sibyo mukaza mukanje inyuma buri mwana mu gitondo urumva ni bombo shikarete igisheke nibagiwe iki mukunda cinde imbada kumbada none horero imbada burumwe ebyiri buri munsi murazishimiye
n'ikinyarwanda barakimamaje kumenya n'igiswahili gani yose mu wacu turimba Kiswahili ariko nyine kwa kari njyana y'ingongomani barabaye nyine mama Betty yo mushindi wale wo mushindi mama Betty yo beta maboko mama Betty yo no hari bita boucher original original ndio unashuka sasa mama Betty yo beta maboko lazima ushinde mama Betty yo lazima ushinde utashinda lazima ushinde ariko none kamwe ukizire zijyanye aminia mimi MALEWA rega nkubwire ikintu kimeshe sunaona ngiye kuguha umuti dawa simari ibintu by'imiti kandi nongeye kunjyanamo rega nta mafaranga mfite mafaranga nani mi docteur kuva kera mimi mjaga konda ariko itabyaga mi uza uniuliza wana bakina mama nani bakina mama Fabrice bakina mama Rusaro bakina utwana bariko bananicu mi docteur ndashaka kuguha umuti reka wewe ngwino guha umuti ejo uzawishika Mwiri kwa turo gende wahumurira bagukurikirana nose nje baguhumurira. Ese waretse nkagwa bya bitanu tukarangizanya ibintu by'imiti no binjyanemo koko. Kuya ni kuva kale dawa. Ufitemo hano? Hapa ndani. Nta mafaranga uri watsabe. Wapi mfaranga nini siku ni peta wana. Kuya twende. Abajene! Oye! Ubundi bwa mbere nabajene oye ubwa kabiri abajene oye ubwa gatatu abajene oye kugira ngo tugaragaze ingufu cyane cyane zaba mama wanyu n'ababyeyi banyu sibyo abajene oye sasa ndabashemesha sibyo hari udafite mama wahangaha hari udafite papa we n'abasogokuru nimba bakiri mu babwire ngo ejo sibyo nukuza bagatora NDYAMA umusaza mugenzi wabo uzamenyera iterambere ryabo sibyo kubwa akazi yo tumaze gukora sinababwiye ko mbashyigikiye buratse muzabibona sha hano buri mwana yandike bombo sibyo ayo mashina yande wacu sha wanyu sha urumva hanyuma rero mukababwira mu gitondo inkoko niyo ngoma sibyo mukazinduka muza bagatora nde hanyuma rero nyuma yo kuntora buri muntu ni ipaki ya biswi mwebwe uko muri aha ipaki ya biswi ayo mashina yande ocha nimara kurahira rero ko namaze gutsindira ubuyobozi buri umuntu imbada mbese kugeza ubwo muzihaza NDYAMA oye abantu shawongera NDYAMA oye buri muntu rero bombo bombo sha bombo urumva bombo fatimwe nawe ndi nawe pata nangura ibite sha ndayifite muntungire sha ujyana yifite none muzanyiba n'amajwi numa mutangiye kunyiba bombo n'amajwi ntabwo muzayiba sha muhereze sha wowe wayifashe yakira nawe akira nuya nawe wababonye kase bakagaho itonde ngo bagutwaye iki ntugire ikibazo rwose utashinda uko masaha agenda shibwa uri kirimo woga nini usikwe na woga utashinda cyane ibyo amatora urabizi wowe njyewe sini ile dawa nimekupatia itafanya kazi usijali nanjye bise fata icyemezo tujye kwita tumwiranga apakeka guhangana urabona muguru zamutsinda urikubwira katangira kunkubita ibiti mwiyame ahubwo nitugira ukavumvura ukagira n'ijambo niri nari muvuga ninjye uvuga nk'umugabo kandi nako nk'umuyobozi urumva ubundi umucyo ushaka ndeshya hari iki
Murambikubwira ngo uzasebera. Genda wabyembye wiyemeye. Kurikira umukiriya hano ni iwawe. Muraba mayifo. Ariko shani yamanzina. Naso ni kuzo gusanga abantu bicaye ntunabasuzume nabwira wenda umwe cyangwa mwaramutse. Uwo muco ni muco nyamuragana. Bose urumva ashaka gupatira imyako yawe wowe. Yewe uhera umwako ko uzanyicira amatora nta soni. Ngiye ngutera umwako. Wowe. Nta soni. Ngiye ndumuheni. Kahene bugugu kapfe nabi. Hako ubundi mane ubundi ushaka wiki. Wamenye ibye nanjye nkamenye ibyanjye. Ndagira ngo nkubwire ngo nakwiyamye mu nshuti zanjye nta nubwo nyikukeneye. Ibyo bindi rero bire. Ubu se kwandi kumwe n'umuyobozi umugenzi wawe. Nushobora kumwubaha. Menye ibyawe nanjye menye ibyanjye. Ngabisome twumva uko wanditse. Nanditse ngo watubariye ukaduha amafaranga yo kugura igare rya papa akazajya agemura amata. Mwumva ari byo? Ako rero njye reka mbaye igitekerezo. Numvaga mwakwandika ngo watubariye ukatwongerera amafaranga sibyo tukagura igare papa kabona ukazajya agemura amata. Acuruza amata akareka kugemura. Aho icyo gitekerezo nyicyo. Ariko byandika uko nguko wabivuze. Sibyo byiza? Nanditse ngo nibyo nyohereze. Mwoherereze. Yewe sha sorry man nari nibagiye ko nta mayinite nagize ngura pe. Subwo turabigenza ute koko? Ese ubundi wowe watse gucika intege ukaza tukikomereza urugendo tukajya kwa Rusaro. Ntari bitugende gusa wari ukoze. Umva none simba mbabwire rero sha ndumva mufite ibibazo ariko mfite igihumbi nari nsaguye sibyo reka nyibahereze mwongere nawe mufite maze mubikore sibyo. Urakoze. Sawa yakoze. Ubundi reka nkugirira inama wa mugabo. Urumva? Nimba ubundi ugiye kwiyamaza ugiye kuyobora umudugudu. Uyu nari mugenzi muri kwiyamaza cyane. Mwakagira inama mugafatanya mukabara abaturage mukaganira. Haraje wibyimbije nk'ikirindazi cya senkane kimwe kiri umusimburo mwinshi na wita ntuza. Wowe umva we. Irindazi witonde. Na we. Komeza umushuka. Uroha muri uriya mutiba muri kiriya kigega ujya ngo kizuzu. Na komeza umushuka nyine. Ibyo akose wakwakira abakiriya. Ese mutari kumvikana ngo nzibahe. Je mwa primus. N'uyu primus. Mwa primus mama yari. Akose wazanye yawe wenyine. Akubundi ubwo rero nawe uratangiye. Ariko shanje amazi. Nushobora kuba n'umugore ukuntu ubona ahagaze ukamara ikinyopfuro ukanamubaha. Ubu urabuzwa se n'icyo kuvuga. Umva afite umugore wanjye nawe ufite yongerwa mugore. Ngingerwa mugore. Nta kibazo reka tumwihorere. Kadukomeze kampanye yacu noneho turebe. Ahubwo akazu. Umva gira vuba uzane sha natwe tugameza tuganira ku bya champagne yanjye nacyo. Ngo champagne yewe gahe champagne we. Wase kutaseka. Nagira ngo nkubwire ngo champagne nayitangiye kuva mu gitondo. Ahantu hose nahazungurutse. Urumva? Yewe gahe kazu. Ese mugore champagne. Agajya champagne. None si champagne ari kwigura. Champagne wahereye. Ngoga ce? Harakureba se kugira ngo muhanyure. Ubwo urashize rero. Umuyobozi utazivuga campaign akavuga ngo ni champagne. Amaya nini? Uzane cyende. Nkubwire mama Ivo. Ndabona nkomeje kunywera hanga. Ndabona nahasebera. Kandi nk'umuyobozi canga nkwerekana. Yero ryo kure champagne urayikora mu masaka cyangwa amata. Baragoye pe. Bakavurwa ni. Apugenda na mu champagne. Yero ryo gukora hanga. Champagne ni kwikora mu kimungano n'imisuka. Ibyo birakureba. Aho nanyuze hose. Wakoze champagne. Ese uko mwamunyirukaniye abakiriya. Rakapana murakatumba. Abakiriya ariko abakiriya ura n'umukiriya nyamaze. Sindi kunywa se muri musi nayo ndayimwa nta kibazo. Rekiranye na yimba.
Rusaro